Jojo mukuru w'isibo naje anyamazi. Eh? Ngwino tujyane, guma hano ijoro ryose. Wavuze ko amagambo atari meza. Ese ubundi wari wiringiye ko nakubwira iki? Ariko urabizi ko wakerewe, wamfashe ukuboko umbwira ko wahindutse. Ariko mwana, ntumbeshe, kubera kuri wowe ndabizi ko ubu bifata nk'imikino nyine tu, ariko urabizi ko wakerewe. Cyo ngaho ndeka njyenyine, ibihe byarankomeje, ubu ndimo kugerageza kwikomereza ubuzima. Reka wenda nkubwire, amahirwe yawe yaraje ndetse aragenda, ndetse ubu urabizi ko wakerewe, waribeshe, ubu sinanagutegereza. Urabizi ndetse ikintu wakabaye uri kuvuga aka kanya, warakerewe cyane. Wambwiye ko urota isura yanjye, ariko waravuze ko utanankunda. Wowe icyo ukunda ni ukwirukanka inyuma y'aba baby, ndetse ubu kuba warahindutse nta n'ikintu binavuze. Mwana ni umukobwa, umuhungu yari karambitse cyane, yari ameze nka bya bihungu. Nari muto, mfite urukundo, naguhaye byose, ariko ntabwo byari bihagije mwana. None ushaka ko twongera tukavugana, ariko urabizi ko wakerewe. Genda ushaka undi muntu nyine tu, narakuretse uragenda, ubu ndimo kwikunda. Ese ufite ikibazo? Oya, ntumpamagare ngo nze nkufashe, kubera ko nawe urabizi warakerewe ubu, ndetse waranibeshye, ndetse ubu ngewe sinanagutegereza. Nawe urabizi icyo wakabaye uri kuvuga, urabizi ko wakerewe. Wavuze ko urota isura yanjye, ndetse umbwira ko utanankunda, ariko warambeshaga. Kuba warahindutse ubu ntacyo bivuze, komeza wirukanka inyuma y'abo bakobwa. Nagukunze n'umutima wanjye wose baby, ndetse ndabizi ko nari mfite byinshi naguha, ariko ntiwanyuzwe. Umuhehesi nkawe, ubu ngewe nta ni gahunda nyifitanye nawe, ndetse nta n'uburyo na bumwe nabasha kubaho ngo. Umukobwa yarababaye cyane, yahuye na bya bihungu bifite umutima nk'uw'inkoko sha. Warakerewe, warakerewe cyane, uribesha, wirukanka mu bandi ukeka ko, ndetse urabizi ibyo wavuga. Ubu ngubu nanjye ntabwo nyigihari. Warambeshaga ngo urota ku maso hanjye, ndetse unambwira ko utanankunda, ariko byose byari ibinyoma. Ese ubundi igihungu cyaramubeshesha? Ntiwambeshe ko urota ku maso yanjye, ni ukuri ubu sinabasha gutegereza. Warakerewe, wambwiraga ko urota ku maso hanjye, ariko byose byari ibinyoma, ntiwankundaga. Umusore icyo yifuzaga kwari ukurambika byonyine. Uyu nguyu yari Jojo, njye nari mukuru w'isibo mugasobanuye abahungu.